Indonesia, igihugu giherereye mu majyepfo y'Iburasirazuba bwa Aziya, kikaba kimwe mu bihugu bifite ibirwa byinshi kurusha ibindi ku isi. Ni igihugu gifite ibirwa birenga 17,000, kikaba ari nacyo gifite abaturage benshi ku isi mu madini y'Abayisilamu. Birumvikana ko aricyo gihugu gituwe n'Abayisilamu benshi cyane. Indonesia ni igihugu cy'akataraboneka gihuza imyizerere, imico, ururimi n'ubwiza karemano. Mu rugendo rwacu muri iyi documentary, turanyuzamo mu mateka, imico, ubukungu, ubuzima bwa buri munsi bw'abaturage. Dutemberane hamwe, turebe iki gihugu cya Indonesia, ndetse tunyure ku byiza nyaburanga bikurura ba mukerarugendo baturutse impande zose z'isi baje kureba iki gihugu kidasanzwe, igihugu cya Indonesia. Indonesia igizwe n'ibirwa binini nka Java, Sumatra, Borneo, Sulawesi na Papua. Ni ibirwa bito byinshi bikwirakwiye hafi y'inyanja ya Pacifique n'iy'Ubuhinde. Ni igihugu gifite amashyamba manini ya tropic akungahaye ku bimera n'inyamaswa zitabonwa n'ahandi hose ku isi. Iki gihugu gifite imisozi miremire n'ibirunga 120. Urumva ko aricyo kirunga kinini cyane ku isi. Akaba ari igihugu gituwe n'abaturage barenga miliyoni 270. Birumvikana ko aricyo gihugu cya kane gituwe cyane ku isi, gituwe n'abaturage benshi. Aho ugereranyije n'igihugu cy'u Rwanda, igihugu cy'u Rwanda ni nk'umudugudu wagereranya mwa kiriya gihugu cya Indonesia. Kigizwe n'amoko arenga 300, buri moko afite indimi n'imigenzo yabyo. Ururimi rw'igihugu ni Bahasa Indonesia, ariko hari amoko menshi akoresha indimi gakondo. Ubumwe bw'igihugu bushingiye ku ihame ryitwa Bhinneka Tunggal, bivuga ngo ni "unity in diversity", bisobanura ngo ubumwe mu butandukane. Abaturage benshi ni Abayisilamu ku kigero cya 87%, bituma Indonesia iba igihugu cya mbere ku isi gifite umubare munini w'Abayisilamu. Hari kandi Abakristu Katolika, Abaprotestant, Abahindi, tutibagiwe n'Ababudisite. Ibi byose bigaragara mu migenzo yabo, indirimbo, imbyino gakondo, imyambarire n'ubukwe bwaho. Indonesia ni kimwe mu bihugu byihutira mu iterambere muri Aziya bikomoka ku buhinzi, dore ko ubuhinzi bwaho bakungahaye mu guhinga umuceri, kawa, palm oil n'ibiribwa byinshi byo mu karere. Ifite umutungo kamere ukomeye, amabuye y'agaciro, amavuta ya peteroli na gaze. Ibi bituma kiba kimwe mu bihugu by'ingenzi mu ihuriro ry'ubukungu ku isi, G20, akaba ari igihugu kigaragara muri G20. Indonesia izwi cyane ku mbyino gakondo nka Tari Kecak yo muri Bali. Ifite umuziki gakondo witwa gamelan ukoresha imbyino byumvikanisha amajwi yihariye, ubugeni bwo kudoda imyenda ya batika. Ibyo byose bikaba byarashyizwe mu murage w'isi na UNESCO. Bali, ikirwa kizwi ku isi yose mu bwiza bw'inyanja n'imyidagaduro. Borobudur Temple akaba ari ingoro y'Ababudisite nini kurusha izindi ku isi. Byumvikane ko abenshi bari bazi ko ingoro nini ku isi y'Ababudisite iherereye mu Bushinwa, ariko Indonesia niho hari ingoro nini cyane ku isi. Komodo National Park ituwemo Komodo Dragon, inyamaswa ndende za Suweni ziba ku isi. Ahenshi uzasanga mu bihugu byinshi biba byumva mu mafilime gusa, Dragon iboneka muri Indonesia. Raja Ampat, igice cy'inyanja gifite ubwiza budasanzwe bwo koga no kuroba. Mount Bromo, ikirunga cyiza cyane gikunzwe gusurwa na ba mukerarugendo bagaturuka hirya no hino, nk'uko natwe baza baje kureba ingagi mu birunga hano iwacu mu Rwanda. Aha naho rero muri Mount Bromo ni umusozi udasanzwe, hari ibirunga byiza cyane bisurwa na ba mukerarugendo. Aho ni muri Indonesia tukiri. Umujyi wa Jakarta ni umujyi mukuru utuwe n'abaturage barenga miliyoni 10, abaturage benshi cyane. Ni icyicaro cy'ubucuruzi, politike n'umuco, ugaragaza Indonesia ko ari igihugu gihuza gakondo n'iterambere ry'isi ya none, dore ko batabura iterambere, bagendana na tekinoloji yo kuri uyu munsi wa none. Indonesia ifite intego yo kuba igihugu gikomeye mu bukungu bwa Aziya. Barimo kubaka umurwa mukuru mushya witwa Nusantara mu rwego rwo kugabanya umuvuduko wa Jakarta utuwe n'abaturage benshi, dore ko ari abaturage barenga miliyoni 10 nk'uko nabibabwiye. Ahazaza h'iki gihugu hashingiwe mu rubyiruko rwiganjemo rufite ubuhanga no mu ikoranabuhanga n'ubucuruzi. Indonesia ni igihugu cy'inyanja, cy'imisozi n'imico itandukanye, ariko gihuriweho hamwe n'ubumwe bwacyo. Ni igihugu cy'ubukungu buranga n'amateka yihariye. Indonesia, mureke dutembere ndetse tunamenye bimwe bidasanzwe biboneka muri iki gihugu cya Indonesia, igihugu giherereye mu majyepfo ya Aziya. Ifite ibirwa byinshi cyane kurusha ibindi bihugu ku isi. Indoneziya igizwe n'ibirwa birenga ibirwa 17, muri byombi ibihumbi birenga 6 biratuwe. Ifite abaturage benshi b'Abayisilamu. Abantu barenga miliyoni 230 muri Indoneziya ni Abayisilamu, bigatuma iba igihugu cya mbere ku isi gifite umubare munini wabo. Komodo Dragon: Indoneziya nicyo gihugu rukumbi ku isi gituwemo na Komodo Dragon. Ni inyamaswa ziboneka kandi ndende za Australia zishobora kurya n'inyamabere nini cyane. Ibinyabuzima bihambaye cyane bigaragara muri Indonesia: iri mu bihugu bifite ubwinshi n'ibinyabuzima bitandukanye. Amashyamba yayo na tropic arutwa gusa n'ayo muri Amazon muri Brazil. Ikirunga cyinshi cyibasiwe: ifite ikirunga kirenga 120 gikorwa, kandi hafi na 1/3 cy'ibirunga byose bikiri bizima ku isi biri muri Indonesia. Bali ni ikirwa kizwi ku isi yose. Bali ni kimwe mu bice bikurura ba mukerarugendo cyane ku isi, dore ko waharira ubuzima, ukahajyana umukunzi wawe. Imyidagaduro, ibyiza by'imbyino n'umuco udasanzwe w'Abahindu, aho hose bahora bahidagadurira, aho ni muri Bali. Ingoro nini cyane y'Ababudisite ku isi iri aho kuri kirwa cya Java. Borobudur ni urusengero runini cyane rw'Ababudisite rwubatswe mu kinyejana cya 9, kandi UNESCO yarushyize mu murage w'isi. Urumva ni ibintu bidasanzwe. Indonesia iri kubaka umurwa mukuru mushya witwa Nusantara kugira ngo uza usimbure Jakarta, kubera umuvuduko n'ibibazo by'ubutaka bwisuka n'inyanja. Nubwo hari indimi zirenga 700 mu gihugu, bose bahuriza ku rurimi rumwe rw'igihugu rwitwa Bahasa Indonesia, rugizwe n'ikimenyetso cy'ubumwe. "Unity in diversity" ni ihame rikomeye ry'igihugu risobanura ngo ubumwe mu butandukane. Nubwo bafite indimi, imico, imyemerere n'amadini menshi, Indonesia ikora ibishoboka byose ngo igume ari igihugu kimwe. Aho ngaho twari twatembereye muri Aziya, Indonesia. Kuva Kigali ugera Indonesia, intera waramutse ufashe indege yagendeye ko ugera mu murwa mukuru Jakarta yaba ari ibirometero 8200 kugera ku birometero 9000 n'indege wahise ugendera ko, dore yuko byanga bikunze ubu nta ndege wapfa kubona igerayo. Amasaha ni hagati y'amasaha 13 kugera ku masaha 20 yonyine gusa, ariko ugatururiza transit. Urumva ni urugendo rutoroshye. Iki gihugu gituwe n'abimukira bakeya cyane, dore ko black people usanga ari bakeya cyane, abimukira cyangwa se Abanyafurika. Uzasanga Abanyafurika ugereranyije n'abaturage bacyo ubwacyo. Indonesia ni igihugu cy'ibirwa kwiri hagati y'inyanja ebyiri nini, inyanja y'Ubuhinde n'inyanja ya Pacifique, Pacific Ocean. Gifite abaturanyi mu buryo bw'inyanja n'ubutaka. Malaysia akaba ari igihugu giherereye mu majyaruguru, basangira ikirwa cya Brunei. Papua New Guinea mu burasirazuba basangira ikirwa cya New Guinea, akaba ari igihugu nacyo giherereye mu burasirazuba bw'iki gihugu Indonesia. Timor mu majyepfo y'uburasirazuba basangira ikirwa cya Timor. Igihugu cya Philippine mu majyaruguru batandukanyijwe n'inyanja ntoya. Australia mu majyepfo batandukanyijwe n'inyanja ya Timor n'inyanja ya Arafura. Singapore nayo akaba ari igihugu kiri mu majyaruguru, iri haruguru hafi y'ikirwa cya Sumatra, akaba ari byo bihugu bituranye n'iki gihugu cya Indonesia. Iki gihugu gituwe na perezida ukiyoboye kuri uyu munsi wa none, ni perezida witwa Subianto Prabowo, akaba ari we perezida watorewe mu mwaka w'2024, atorewe kuyobora kino gihugu cyiza cyane, igihugu cy'amata, gitemba amata n'ubuki. Akaba ari igihugu kimwe mu bihugu bikunzwe cyane hano mu isi yose, usanga abimukira bose bakigana. Uyu perezida akaba ari we muyobozi mukuru w'iki gihugu. Ushobora kuba uri muri bamwe bafite inzozi zo kuzajya kwiga cyangwa gutembera, bafite inzozi zo kuzajya gutura muri Aziya, ariko nagira nkubwire yuko uramutse ushaka gutura mu gihugu cyiza, igihugu gifite ibyiza nyaburanga, igihugu gituwe kandi gikunzwe n'abantu benshi, igihugu kidafite akajagari, nubwo ari kimwe mu bihugu bituwe n'abaturage benshi cyane, abaturage benshi, dore ko aricyo gihugu cya kane mu bihugu ku isi bituwe n'abantu benshi, akaba ari igihugu gifite amamiliyoni y'abaturage. Ariko ndamutse ushaka kwifuza kuzajya gutura mu gihugu, njye nakurangira Indonesia, kuko ni kimwe mu bihugu byiza cyane. Uramutse ufite umwana ushaka kwiga cyangwa uramutse ushaka kujyayo, ikaze kabisa muri Indonesia. Ngayo nguko rero, icyo nicyo gihugu cya Aziya, igihugu giherereye mu majyepfo ya Aziya, igihugu cyitwa Indonesia, igihugu gituwe n'amatorero, amadini hirya no hino, gituwe n'imico, ifite imico gakondo. gituwe n'abantu benshi bagiye baturuka hirya no hino, ariko ugasanga Abanyafurika ni bakeya cyane. Ya, weho wabanye natwe rero, ibuka kora subscribe niba wabanye natwe bwa mbere. Ushobora gusharinga ku inshuti zawe binyuze muri share, ushobora kudusangiza igitekerezo binyuze muri comment. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Ibuka kora like niba wakunze ibyo dukora. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe, njye ndakagaruka.